Yesu arangije aravuga ngo mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Ijambo ry'Imana niryo ritweza, ijambo ry'Imana niryo ridutunganya. Iyo twakiye ijambo ry'Imana ridutandukanya n'imbaraga zose. Iyo twakiye ijambo ry'Imana riduhindura abagabo baguhamya. Iyo twakiye ijambo ry'Imana riduhindura abasore bazima. Iyo twakiye ijambo ry'Imana riduhindura abakobwa beza. Iyo twakiye ijambo ry'Imana riduhereza kubaka ingo nzima. Ijambo ry'Imana riratweza, ijambo ry'Imana riradutunganya. Yesu aravuga ngo mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye kubera ko mucometswe muri njyewe. Aravuga ngo nuko rero mbahaye inama ikomeye ngo mugume muri njyewe, mukomeze mugume muri njyewe, mugume muri njyewe, kuko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ridacometswe ku muzabibu, niko namwe mutabibasha nimutaguma muri njyewe. Nimutaguma muri njyewe gukiranuka ntabwo bizakunda. Nimutaguma muri njyewe ntabwo muzera imbuto zikwiriye abihana. Ariko nimuguma muri njyewe bizaba automatique, bizaba automatique, bizakunda cyane. Haleluya! Gukiranuka biroroha, gukiranuka birakunda, kwera birakunda, kubana n'Imana biremera. Yohana ibice byaho 15 umurongo waho turasoma umurongo waho duhere ku murongo waho mbere. Ijambo riratubwiye ngo nimuguma muri njyewe kumuraguma muri nye amagambo yanjye akaguma muri mwe n'ebigambo byanje muri mwe muzarushaho kwera imbuto nyinshi. muri yagezaho kwa nabyana bi. Praise the name of the Lord. Makama simwe muno avuga ngo ninjye muzabibure, ninye muzabibu. Yesu yarari kugereranya nawe nkaho ari igiti, akabana shana sanka Yesu na yitechiti n'inyigisho yari gutanga ninkechiti yakabana hecho kurebera. Umuntu wese yabasha kuyumva, umuntu wena nabasa kura. Aravuga ngo rero ndagereranywa n'igiti, yabajya ngo na shana se wangu kandi mwebwe muri amashami, kandi mu muri amatara. Aravuga ngo data ni nyiri igiti, tata nuwo mukamechiti Imana ihabwe icyubahiro. Aravuga ngo umuntu wese uguma muri njyewe, umuntu wena uruguma muri nye, ishami ryose riguma muri njyewe itagira iyo neruguma ari rirushaho kwera imbuto, kwera munoge bya. ariko itaguma kuri njyewe okera taguma hari ntabwo rishobora kwera imbuto. uriko basa kwa nabya. Imana ihabwe icyubahiro. kama simwe muno muri Yesu Kristo, muri Yesu Kristo niho honyine numo wenka ibintu bishobora gushoboka. ibintu byona numo bukobasi muri Yesu Kristo, muri Yesu wenka niho honyine niho honka ushobora kwera imbuto zikwiriye abana. kubasa kwa nebyana muri Yesu Kristo niho honyine ushobora gushobora. Paulo aravuga ngo byose bishobokera uwize, byose bishobokera uwize. Arongera aravuga ngo Imana ihabwe icyubahiro. Ushobozwa byose na Kristo mu imbaraga, ushobozwa byose na Kristo mu imbaraga. Ntabwo njyewe nshobora kwishoboza, ahubwo ni Kristo nshobora. Aravuga ngo mugume muri njyewe rero, kandi ni njye giti cy'ukuri, ni njye muzabibu w'ukuri. Haleluya! Yesu niwe kuri, Yesu niwe buzima, Yesu niwe ushoboye, Yesu niwe ushoboka. Ahandi hose ntabwo bikunda, ahandi hose bishobora kutemera, ariko kuri Yesu birashoboka. Ndagira ngo mbwire abantu bose batwumva, mbabwire ko muri Kristo Yesu byemera, mbabwire ko aho uba buri icyerekezo, muri Yesu Kristo hari icyerekezo. Mbabwire ko aho waburiye ubuzima, muri Yesu Kristo niho hari ukuri k'ubuzima. Aho waburiye ubutunzi, muri Yesu niho hari ubutunzi bw'ukuri. Aho waburiye umufasha w'ukuri, muri Yesu araboneka by'ukuri. Aho waboneye ubuzima bw'ukuri, muri Yesu niho hari ubuzima bw'ukuri. Haleluya! Icyo ushaka cyose kiri muri Kristo Yesu. Niwe waremye ijuru n'isi, niwe wakuremye, niwe kuri, niwe kuri. Ubwenge bw'ukuri niho buri. Haleluya! Icyerekezo kizima niho kiri. Ukeneye icyerekezo kiri muri Yesu Kristo. Aravuga ngo ni njye muzabibu w'ukuri, ishami ryose
ryose riguma kuri njye iryo ryose ryera imbuto. Abagalatiya 5:22, Abagalatiya 5:22 haravuga ngo imbuto z'umwuka wera ziragaragara. Dore imbuto uzera nucomekwa muri Yesu. Dore imbuto uzabona nucomekwa muri Yesu Kristo. Haravuga ngo imbuto z'umwuka wera ni urukundo. Uzakunda abantu. Uzakunda abantu nubwo baba batari bene wanyu. Uzabona abantu mw'Imana. Ntabwo uzabonamwo abantu ibibazo. Uzabonamwo umugambi w'Imana. Kandi uzabakunda bose. Imana ishimwe cyane. Urukundo, amahoro, amahoro azaba mu buzima bwawe. Uzagira ibyishimo byinshi. Uzagira umunezero mwinshi. Uzagira gukiranuka kwinshi. Uzagira ukuri kwinshi. Kandi uzirinda cyane. Biravuga ngo baririnda bene abo ngabo. Urukundo, amahoro, ibyishimo, kugwa neza, kugira neza, gukiranuka, kwihangana. Kwihangana kurabuze. Abantu kwihangana kurabuze. Ingo nyinshi kwihangana kurabuze. Abakristo kwihangana kurabuze. Barananiwe kwihangana. Ariko abantu bacometswe muri Kristo Yesu, abo nibo bihangana bikemera. Kuba muri Yesu kwihangana biragoye. Kuba umuntu yagutuka ntumusubize biragoye. Kuba umuntu yakugirira nabi ntumusubize biragoye. Ariko iyo ucometswe muri Yesu Kristo, ibyo byose ubibona nk'iby'ibambwe. Pawulo yaravuze ngo ibyari indamu zanjye, ibyo nari mfitemo interest byose nabibonye nk'amase. Kubwo kuronka Kristo ngo nabibonye nk'amase. Haleluya. Muri Yesu hararyoha ku buryo ubona ibintu byarindamo ukabibona nk'umwanda. Hari ibintu abantu bashishikajwe nabyo, hari ibintu abandi bahavariye. Ariko iyo uri muri Kristo Yesu ntabwo uzabihavariye kuko byica ubugingo. Ibintu byose byica umuntu w'imbere, ibintu byose byica ubugingo. Ibyo byose Pawulo ntabibona mu buzima. Ibyo byose ufite Kristo ntabibona mu buzima. Haleluya, haleluya. Bibiliya iravuga ngo bene aba ngaba ni ubwoko butuye ukwabo, ni ishyanga ryera, n'abantu Imana yirongeye. Bene aba bafite ibitekerezo bidasanzwe. Bene aba bantu ntabwo bavuga imvugo zipfuye kuzuza. Bene aba bantu ntabwo bakora ibipfuye kuboneka. Ni ubwoko butuye ukwabwo. Yesu yaravuze ngo ni umunyu w'isi. Arongera aravuga ngo ni umudugudu uri hejuru cyane. Ni abantu bitandukanyije n'abantu. Ni abantu bitandukanyije n'abantu. Haleluya. Uyu mugoroba Imana igutandukanye na bene wanyu. Uyu mugoroba Imana igutandukanye n'abo mwigana. Ucomekwe muri Kristo Yesu. Ucomekwe mu mwami wacu Yesu Kristo. Imana igutandukanye na karande. Imana igutandukanye n'imyuka. Igucomeke muri Kristo Yesu. Igucomeke mwana wayo Yesu Kristo. Imana igutandukanye n'iby'iwanyu. Imana igutandukanye n'imyuka y'iwanyu. Igucomeke mu rukundo rw'Imana. Haleluya, haleluya. Imana igutandukanye, igutandukanye n'indwara, igutandukanye n'imbaraga z'umwijima, igutandukanye n'imivumo, igutandukanye n'ibyaha, igutandukanye n'ikibi. Igucomeke muri Kristo Yesu. Ngwino ucomekwe muri Yesu. Ngwino ucomekwe mu mwami Yesu. Ngwino ucomekwe muri Kristo. Haleluya. Muri Yesu hararyoshye. Muri Yesu harimo ubuzima. Muri Yesu harimo ukuri. Haleluya. Yesu arangije aravuga ngo mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Ijambo ry'Imana niryo ritweza. Ijambo ry'Imana niryo ridutunganya. Iyo twakiye ijambo ry'Imana ridutandukanya n'imbaraga zose. Iyo twakiye ijambo ry'Imana riduhindura abagabo baguhamya. Iyo twakiye ijambo ry'Imana riduhindura abasore bazima. Iyo twakiye ijambo ry'Imana riduhindura abakobwa beza. Iyo twakiye ijambo ry'Imana riduhereza kubaka ingo nzima. Ijambo ry'Imana riratweza. Ijambo ry'Imana riradutunganya. Yesu aravuga ngo mumaze kwezwa.
gukomezwa n'ijambo nababwiye kubera ko mucometswe muri njyewe. Aravuga ngo nuko rero mbahaye inama ikomeye ngo mugume muri njyewe, mukomeze mugume muri njyewe, mugume muri njyewe, kuko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ridacometswe ku muzabibu niko namwe mutabibasha. Nimutaguma muri njyewe, nimutaguma muri njyewe, gukiranuka ntabwo bizakunda. Nimutaguma muri njyewe ntabwo muzera imbuto zikwiriye abihari, ariko nimuguma muri njyewe bizaba automatique, bizaba automatique, bizakunda cyane. Haleluya! Gukiranuka biroroha, gukiranuka birakunda, kwera birakunda, kubana n'Imana biremera. Haleluya! Abefeso, mu Befeso Pawulo yandikiye Abefeso aravuga ngo namwe yarabazuye, namwe yarabazuye abari bapfuye bazize ibyaha, ubuntu nibwo bwabakijije. Mwari mupfuye Imana yarabazuye, ijambo riratuzura. Iyo twakiriye Kristo Yesu aratuzura, aratuzura, twakira umuzuko, kongera kubaho bwa kabiri. Imana ihabwe icyubahiro. Yesu yigeze yigisha abigishwa, Yesu akoyegese mtumwa arabwira ngo umuntu ntabwo ashobora kwinjira mu bwami atavutse ubwa kabiri, bisaba kubyarwa n'amazi n'umwuka, bisaba kugira ngo uvuke ubwa kabiri, bisaba kugira ngo utandukane n'amavuko yawe, bisaba kugira ngo utandukane n'imyumvire y'iwanyu. Iwanyu bagiraga amahane ariko ugomba kugwa neza, iwanyu bagiraga amoko ugomba kutarobanura abantu ku butoni. Iyo ugeze mu ijambo ry'Imana rigukiza amoko, rigukuraho akavuyo k'abadayimoni, rigukuraho imivumo yo mu miryango. Haleluya! Iyo tugeze muri Kristo Yesu, ijambo ry'Imana riratweza, rikadukiza umujinya, rikadukiza uburakari, rikadukiza ubwibone, rikadukuraho ibibi byose, rikatweza. Bibiliya iravuga ngo abaguma muri njyewe data bakuraho amahage, abakuraho ibintu bidasobanutse. Waje mu nzu y'Imana, waje mu nzu y'Imana, ijambo ry'Imana riragukuraho, rigenda rikuraho ibidakwiriye, rigenda rigukuraho igomwa n'ishari, rigenda rigukuraho umujinya n'amahane. Ijambo ry'Imana riratweza. Akira kwezwa n'ijambo ry'Imana, akira kwezwa n'ijambo ry'Imana. Haguruke dusenga Imana, haguruke dusenga Imana. Birivuga ngo nk'uko ishami ryose ritabasha kwera imbuto, ritabashije kuguma ku muzabibu, aravuga ngo niko namwe mutabibasha. Nimutaguma muri njyewe ntabwo mushobora kubishobora. Haleluya! Amen. Byose bishobokera uwizera, byose bishobokera uwizera. Uyu mugoroba wakwizera umwami Yesu akagukura ku rwego ruri hasi. Uyu mwanya wakwizera umwami Yesu, umwami Yesu agakora ibitangaza. Uyu mwanya wakwizera umwami Yesu akagukiza indwara n'imivumo. Umwanya wakwizera umwami Yesu akagukura hasi akakuzamura. Uyu mwanya wakwizera umwami Yesu ugatangira kugendera mu mbaraga zo hejuru. Wakwizera umwami Yesu ukaguruka mu kirere ukarenga amateka yo mu miryango, waguruka mu kirere ukarenga imbaraga zo mu miryango, waguruka mu kirere ukarenga imivumo yo mu miryango, wakura ukazamuka. Haleluya! Haleluya! Hari amategeko bashizeho mu miryango, hari amategeko avuga mu muryango wawe ko nta muntu ushobora gukira, ko nta muntu washobora kurama, ariko wakwizera Yesu ukabaho imyaka n'imyaka, wakwizera umwami Yesu ugakira nabo mu rugo rwawe. Haleluya! Ariko ntabwo mubasha kubishobora mutamfite, ariko nimuba mumfite byose bizashoboka. Amina, amina. Byose bigiye gushoboka, byose bigiye kumera. Uzabona byemera, mu gitondo biremera, ku mugoroba umwe bizemera, isaha imwe bizemera, umunsi umwe bizakunda, umwaka umwe bizakunda. Haleluya! Aravuga ngo nimuguma muri njye musabike mushaka cyose, nituguma muri Kristo dusabike dushaka cyose. Haleluya! Aravuga ngo nimuguma muri njye ijambo ryanjye rikaguma muri, ijambo ryanjye rikakomerera muri, ijambo ryanjye rigakurira muri,
emera ukure mu ijambo ry'Imana, emera ukure mu ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana rikomeze rigwire, ijambo ry'Imana rigwire muri wowe, ijambo ry'Imana rikomere muri wowe. Oh haleluya, reka ijambo riguterure rikurenze amateka yo mu miryango, reka ijambo ry'Imana rigukureho indwara zose, reka ijambo ry'Imana rigukureho ubuswa bwose, ijambo ry'Imana rigukuze. Haleluya, haleluya, nimuguma muri njyewe amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka, shabe cyo kwenda cyo cyo musaka cyose, icyo kwenda cyo cyo mushaka cyose, icyo kwenda cyo cyo mushaka cyose, icyo kwenda cyo data wo mu ijuru azagikora, data wo mu ijuru azagikora, kibe kinini, kibe kigari, kibe kirekire, data wo mu ijuru azagikora. Niki cyananiranye, niki cyananiranye, cyananiranye kubera ubujiji bwawe, cyananiranye kubera intege nkeya, cyananiranye kubera kutihana kwawe, cyananiranye kubera kutizera kwawe, ariko Bibiliya iravuga ngo byose bishobokera uwizera. Zamura kwizera mu buzima bwawe, zamura kwizera mu buzima bwawe, shomekwa mu mbaraga z'Imana, shomekwa mu ijambo ry'Imana, zamura imyumvire yawe, zamura ijambo ry'Imana mu buzima bwawe, soma ijambo ry'Imana mu buzima bwawe, wizera ijambo ry'Imana mu buzima bwawe, komerera mu ijambo ry'Imana, iga ijambo ry'Imana, zamuka mu ijambo ry'Imana, zamura mu ijambo ry'Imana, soma ijambo ry'Imana, isiga ijambo ry'Imana, ambara mu ijambo ry'Imana, komerera mu ijambo ry'Imana, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Uzasaba icyo ushaka cyose, data wo mu ijuru azagikora. Nimuguma muri njyewe ijambo ryanjye rikaguma muri mwe, ijambo ry'Imana reka rigume muri wowe, mu bibazo rigume muri wowe, mu ntambara ijambo ry'Imana, ntutandukane n'ijambo. Warwara ariko ntutandukane n'ijambo, ijambo ntabwo rirwara, ijambo ntabwo ritsindwa, ijambo rirakunamura, ijambo riragukura hasi. Haleluya, bene wanyu baguta ariko ntuzate ijambo ry'Imana, ijambo ntabwo rizaguta, rizaguhesha agaciro imbere y'abagutaye, ijambo ry'Imana rizaguhesha agaciro imbere y'abari barakujugunye. Haleluya, haleluya, mubwire ngo agaciro ni ijambo, mubwire ngo agaciro ni ijambo, ikomanga uvuge ngo agaciro ni ijambo, agaciro ni ijambo, agaciro ni ijambo, agaciro kanjye ntabwo kari mu mashuri yanjye, agaciro kanjye ntabwo kari mu muryango nturukamo, agaciro kanjye ntabwo kari mu bantu tuziranye, agaciro kanjye kari mu ijambo ry'Imana, agaciro kanjye kari mu butumwa bwiza, agaciro kanjye kari mu butumwa bwiza, butumwa nakiriye, agaciro kari mu ijambo. Akira ijambo mwene data, igisha ijambo ry'Imana, igisha ijambo ry'Imana, isiga ijambo ry'Imana, komerezwa mu ijambo ry'Imana, izera ijambo ry'Imana, byose bishobokera umuntu wizera ijambo ry'Imana, byose birakunda ku muntu wese wizera ijambo ry'Imana. Haleluya, amen. Ijambo ry'Imana ni ukuri, bene data, ijambo ry'Imana ni ukuri, izera ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana ni ukuri, wizera ijambo ry'Imana, ijambo riraguhereza ubwenge, ijambo riragutandukanya, ijambo riragushyira hejuru, ijambo ntacyo ritagukorera, ijambo ntacyo ritakugezaho. Haleluya, wizera Imana, ubone gukomezwa, wizera nabo yatumye, ubone gutera imbere. Ndahanura ku buzima bwawe, ijambo ry'Imana rigiye kuguhesha agaciro, ijambo ry'Imana. Yesu yaravuze ngo umuntu nankorera
umuntu nankorera data azamuha icyubahiro niko Yesu yavuze weba biza ukorera Imana korera Imana abantu babishaka batabishaka korera Imana terana nubwo abandi baba batabyumva bino korera Imana bino kubura urusengero bino hanagura intebe bino usengera abandi bino ukora akazi k'Imana yaravuze ngo umuntu nankorera data azamuha icyubahiro guhera mu itangiriro kugeza mu byahishuwe nta muntu wizeye ijambo ry'Imana wigeze uwimbwa nta muntu wizeye ijambo ry'Imana Imana itahesheje agaciro haleluya nta muntu wavuze ijambo ry'Imana haleluya iwashyizwe hasi ijambo ry'Imana riraguha agaciro Imana ihabaho umugisha cyane mukomere Imana amashyi menshi mukomere Imana amashyi menshi zamura ikiganza cyawe vuga ngo ijambo ry'Imana ntabwo nzarireka ijambo ry'Imana ntabwo nzarivaho ijambo ry'Imana ntabwo nzatandukana naryo ijambo ry'Imana haleluya Bibiliya iravuga ngo ijambo ry'Imana rimeze nk'umurima wa zahabu ijambo ry'Imana rimeze nk'umurima wa zahabu iyo wumvise ijambo ry'Imana iyo wakira ijambo ry'Imana warangiza ukarigenderamo bimeze nko gutunga zahabu igitondo kimwe ijambo rizaguhesha agaciro igitondo kimwe ijambo ry'Imana rizagushyira hejuru igitondo kimwe ijambo ry'Imana rizagukiza igitondo kimwe izera ijambo ry'Imana komerere mu ijambo ry'Imana Yesu aravuga ngo mube mu ijambo aravuga ngo mube mu ijambo ijambo ribabemo ijambo ribakomereremo mukomerere mu ijambo mukomerere mu butumwa bwiza mugaragarweho n'ubutumwa bwiza mube mu butumwa bwiza ubutumwa bwiza nibusaza buzatuma udasaza ubutumwa bwiza nibukoruza isoni Imana ihabwe icyubahiro haleluya muzasaba icyo mushaka cyose nimuguma mu ijambo ryawe ndakwizeza ngo nukomerera mu ijambo ry'Imana uzasaba ikintu cyose data wo mu ijuru azagikora Imana ibahe umugisha zamura ikiganza saba imbaraga z'Imana zo kuba mu ijambo zo gusoma ijambo bwira Imana igushoboze Yesu ni ijambo ube muri Kristo Yesu saba Imana iguha imbaraga zigushoboza kuguma mu ijambo saba Imana guha imbaraga zigushoboza kugendana n'Umwami Yesu zigushoboza kwizera Umwami Yesu zigushoboza kugendana na Kristo n'ibanga rihambaye n'ubuzima buzima kugendana na Kristo n'agaciro kadasanzwe nugendana na Kristo uzabugendanye no kudasanzwe mu izina rikomeye haleluya nta kizagutera ubwoba nta kizagusubiza hasi uzisanga ubuzima bwawe bugenda buhinduka ku manywa na nijoro mu izina rya Yesu Kristo ntugakebakebe ntukigere ureba ahandi uzagume mu ijambo usome ijambo uritekereze ku manywa na nijoro bivuze ngo iki gendana n'Imana gendana na Kristo ntukikebakebe ntukarebe ku bantu amaso yawe uyakure ku bantu uyakure ku bintu witegereze Yesu Mukristo umugabo witwa Mukristo yatumbiriye Kristo yatumbiye inzira akomeza kugitsinda ariko igihe yarebye ku ruhande igihe yaciye ku ruhande yagiye ahura n'ibibazo ariko igihe yagiye agaruka mu nzira Yesu aravuga ngo ni njyewe nzira n'ukuri inanjye bugingo haleluya aravuga ngo musabe ikintu cyose muzasaba mu izina ryanjye data wo mu ijuru azagikora data wo mu ijuru azagikora ndagira ngo nkubwire buri sengesho ryose ugiye gusenga Imana irarisubiza utangire kwinjira mu gusenga utangire kwinjira mu imbaraga z'ijambo ry'Imana kuko iby'ijambo ry'Imana rigusaba ku cyumweru twize uburyo Yosuwa yabwiwe amubwira ngo uzajye usoma Imana iramubwira
amagambo y'iki gitabo amategeko y'Imana uzajya uyasoma ku manywa na nijoro kandi nurangiza uyitondere uzajya ureba ibiyarimo abari byo ugenderamo Imana iramubwira ngo ntawe uzaguhagarara imbere iminsi yo kubaho kwawe nta kintu kizaguhangara Imana iramubwira ngo uzajya ukurikiza ibiri mu ijambo ntugakebakebe ngo urebe iburyo cyangwa ibumoso ukomeza ijambo ry'Imana icyo ari gutegeka aba ari cyo ukora icyo ari kubwira aba ari cyo ukora haleluya nubwo wabona ko kikuruhije kiri mu muti kiri mu buzima kiri mu imbaraga kiri mu bushobozi haleluya Imana iramubwira ngo ntawe uzaguhagarara iminsi yo kubaho kwawe ndagira ngo nkwizeze niwumvira ijambo ry'Imana nugendana n'ijambo ry'Imana nukorana n'ijambo ry'Imana uzatsinda ababisha bawe bose uzatsinda indwara uzatsinda abadayimoni uzatsinda ibyaha uzatsinda amakuba uzagenda hejuru y'ibintu Imana iramubwira ngo ntugakebakebe ugume muri Kristo haleluya amaso yawe igihe kirageze uyakure ku ntege nkeya uyakure ku bantu uyakure ku bintu igihe kirageze amaso yawe urebe mu ijambo urebe Kristo ugendane na Kristo shire Kristo imbere ijambo ry'Imana urishire imbere ubuzima bwawe ureke Kristo abari ukuyobora uyoborwe n'ijambo uvuge nk'uko ijambo ribishaka ukore nk'uko ikigambo cy'ukwera imyumvire nk'iy'ijambo urwane ushakishe niko Pawulo yavuze ushakashake uko mwamenya ibyo mwamashimye abari byo mukora abari byo mugendera abari byo mushakashaka muronde muno okuma kubasa kumanya ibirhanga rukusima biri mu ijambo birga mu kigambo some ikigambo cyara ijambo ry'Imana yega ikigambo cyara ijambo ry'Imana yega ikigambo cyara tekerezeho tekatecyo kumanywa na nijoro nyukiro na nyamushana kumanywa na nijoro nyamushana na nyukiro urangiza n'ikirungi uryitondere oyetware uzamura ibiganza uyimutse mukono yawe Mana tata ijambo ryawe ikigambo cyawe reka rigwire mu bana bawe reka nyumba n'abana reka rigwire mu bwoko bwawe reka kikanyumba family yawe ikigambo cyara koremerere muri urubyiruko kiremere mu family yawe mwami Yesu umugabe Yesu bayoborwe nawe ije bene wa mwami Yesu Kristo bibwire nk'ibyo wibwiye ije ngambere nk'ibyo mwami Yesu korana nabo ije korana n'itorero korane natwe turagushimiye tuguhaye icyubahiro izina ryawe rihabwe icyubahiro ushirwe hejuru mwami uhimbazwe ibihe byose uyu munsi wa none tugendane n'ijambo dukorere mu ijambo twumvire ijambo duhabwe imbaraga zo kumvira ijambo urakoze Yesu turagushimiye uri kumwe natwe kandi waravuze ngo nituguma muri wowe ijambo ryawe rikaguma muri twe dusabe icyo dushaka cyose mu izina rya Yesu uyu mwanya wa none dufashe akanya gatoya ko kugusaba mwana tugusabye imbaraga tugusabye umwuka wera tugusabye ubutunzi tugusabye kubona imbaraga zawe mu mwuka no mu mubiri tubone mwami tubone breakthrough mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri mu izina rya Yesu mwami ndasenze mu mbaraga z'ijambo indwara zikiri koraho urwara koraho ubabaye koraho ubarwaye mu izina rya Yesu ndarekura imbaraga z'Imana imbaraga z'umwuka wera zikiza indwara zose none ndazitegeka gukira ibe sida ibe kansa ibe diyabete ibe igifu ibe umugongo ibe amaguru n'amaboko ibe mu nda no mu gituza ibe mu mutwe ibe mu maso ibe amazuru ibe amenyo ibe ururimi buri kimwe cyose ibe umuhogo buri hantu hose negetse gukira nonaha izina rya Yesu Kristo nonaha wakire gukira
nonaha imbaraga zari zigufasha amani gagakwezi gakurekure izina rya Yesu nonaha uburwayi burangire ndategetse imbaraga z'umwami Yesu izina rya Yesu twahawe imbaraga twahawe ubushobozi bwo gukiza indwara no kuzura turazura ubuzima bwari bupfuye izina rya Yesu Kristo udukurikiye ukaburwayi muri aka kanya akira kuvanwa muri iyo gereza kuvanwa muri iyo gereza mu izina rya Yesu akira kubohoka ubohoke ku ndwara zose ubohoke ku mivumo yose mu izina rya Yesu kuko waciye Kristo kuko wakiriye ijambo mu izina rya Yesu wakira ubuzima bushya mu mwuka no mu mubiri mu izina rya Yesu uyu mugoroba ugira icyifuzo cyiza cyo kugendana na Yesu uyu mugoroba ugira icyifuzo cyiza cyo kutagenda wenyine utera intambwe terana na Yesu uko ugenda nami Yesu agendane nawe imbaraga z'Imana zikurimo mu izina rikomeye rya Yesu Imana ibaha umugisha ndumva umwuka wera ambwira ngo muhawe umugisha ndumva umwuka wera ambwira ngo muhawe umugisha n'abanyu bahawe umugisha mu izina rya Yesu nakira umugisha w'Imana mu izina rikomeye rya Yesu amen amen.